gende munyenga muriro sekibi warangije sekibi aya sekibi ishoka y'ingabo zo mu ijuru ni kwasa umutwe ishoka y'ingabo zo mu ijuru ni kwasa agakanu inkota ya marayika Mikayeli ni gushinge mu gakanu inkota ya marayika Rafayeli ni gusatura imbavu inkota ya Paulo mutagatifu ni guca amaguru n'amaboko ikizingo cy'amahwa Yezu Kristo yatamirijwe n'ikikurimbure inkoni Yezu Kristo yakubiswe n'izikurimbure umubyeyi Bikira Mariya nakumena agahanga umubyeyi Bikira Mariya nagukandagira kujanjagura gushwanyaguzi ubusugi bwa Bikira Mariya ni bukurimbure ubutasama mu cyaha bwa Bikira Mariya ni bukurimbure ubutasama mu cyaha bwa Bikira Mariya ni bukurimbure ubusugi bwa Bikira Mariya ni bukurimbure ikamba Bikira Mariya yambitswe n'irikurimbure icyubahiro cya Bikira Mariya ni kikurimbure icyubahiro cya Bikira Mariya ni kikurimbure inyenyeri zo ku mutwe wa Bikira Mariya ni zikurimbure marayika murinzi wanjye nagusatura umutwe marayika murinzi wanjye nagusatura umutwe marayika murinzi wanjye naguca amaguru n'amaboko sekibi niko uziko ngira amenye ku mutwe ubusaseredoti Yezu yatanze ni bukurimbure uri igicibwa uri kivume niko reka nkubaze wowe n'inzego zihindutse uguma kuri vya bindi ngene ntuhindura ati nyene uhindure basi n'inyamba umuntu yajya asanzwe yagusura ukamuha agatebe gasanzwe ukamwicarika hanze iyo haje umuntu yubashwe ntago ushobora kuvuga ati reka mwubahe muhe diva muri saro ahubwo se unatungana diva yaho wowe umuntu muri saro niko basasira gasambi abantu bose bajyamisha hasi ariko uzi ko burya sinzi ko ari ubukene bwagucanganije umutwe sinzi ko ubwawe ari umutwe wawe niwo gukarabya utokaraba cyangwa use n'abandi use neza niko ubu wowe niwo duha akazi kugira ngo tukugire umuntu muzima wibaza byo dutwara amafaranga angahe amafaranga menshi cyane rwose kugira ngo dushobore kugukarabya ubu umuntu muzima kugira ngo ibyo byanywa byawe biboze tubivaneho tugusiga amavuta ashobore gucya ntabwo yebara amavuta tuguze 10 byose ko tugura amavuta aboneka amwe nyene asohoka ari uko yageze kugira umuntu nkawe dushobore kugira ngo use neza dushobore no kugutwara mu bandi ubu se twanaruka n'umwenda muzima ariko reka nkubaza uwo kwambika n'ikirato wamenya kukigenderamo kubera iki kuri ukuntu ndiko ndakubona ukuntu usa ukuntu usakuza ukuntu uri umupeiza bimwe biteye ubwoba bimwe birenze niko nukuri nuwandungitse kuri ino misho yamboneye ubu se nkawe no bihera henda guhindura ngo umuntu muzima ishobora gusokorokana agatwara mu bantu koko nkavuga ntingo wicarane n'abandi ku ntebe ntibabone kuri umushasha mu bandi bakurungitse kuri iyo misiyo bakurungitse kuri iyo misiyo ufata akantu nkawe buri reka nkubwire njye no gusubira inyuma mbabwire kabisa ibyo mbonye sangwa mayibo bimeze nkawe ari kiradutesha umutwe iri kiratumenesha rwose sinzi ukuntu nabige sinzi ukuntu usanga cyanganyikiwe sinzi ngo mbabare sinzi ngo ndire sinzi ngo ngire gute kugendera mu umuntu ariko arabikora genda ugire gute sanze akantu nkawe koko reka uzi ko bandegraze ninde wakohereje reka niba abandi umaze imisi usamburira we ntago ubazi umaze iminsi nsamburira ni bande reka n'ibikomangoma byicaye ku meza ibikomangoma byicaye ku meza nyine ibikomangoma byicaye ku meza ni byande byose biravanze ni ibitegeka nyine hanyuma byakurungitse ngo ukore iki byandungitse nyine urumva rega nkubwire abantu bose barashonje abantu bose bashaka gukira abantu bose bashaka ubutegetsi abantu bose bashaka kuva mu bucakara kandi abantu bose bariko baragwana guhagarara hari akantu reka amaze iminsi kabyivangamwo gasambura gatera kabomora gatwika kagira gute bate ku kantu se ni kande kavuye kakajya he turamenya kavuye he birabayobera bampa misati rwose genda ugashakishe nyambari n'akantu gashonje kaze kavuga ibe yako gashaka kaze kavuga igiti gashaka ariko reka nkubwire wowe no guha ministeri iyo woshobora n'igihe koko mbwira uwiravye n'ukuntu umeze ariko rwose muri mishi zose bampaye iyi ngiyi irambabaje mfite sinzi nuko naho nagukarabya gose aho nabihera kugira ngo ushobore kugutwara imbere y'abantu ati dore ka kantu urabizi imbwa nagutwaye bonye iki bohita bambwira ati wewe miso yakunaniye wa muntu wamuyobewe uhise ufata pubere yose uvunduruye niyo utuzaniye
kugira ngo tukureke Mm. mbwira nuko nakurengukana uya nawe niwirabe mu kiyo kuko irabe nanjye udabe ubona no kurengukana gute koko je nawe usa nabi ninde reka mbwira hari igihe uvuga ngo umuntu asa nabi ufite icyizere ko wamukarabya agasa neza wowe n'ugusakwa n'ugucura amakongwe n'uburemano ahubwo urabizi ikosa n'ijya wakuremye yarakubeshye ariko se no mu nzu yawe utunga ikiyo koko mu nzu yawe hari ikiyo hari indorerwamo ushobora guhagarara mukiraba ngo wibone ngo niniraba bigende bite wiraba ukuntu usa nabi nahereye ngo ukarabya koko ndakubwira nakubajije ngo je nawe usa nabi ninde usa nabi ni wewe urakabije gusa nabi ahubwo se ubuwe naho unyuze abana ntibarira koko bakubonye abana ntibarira je nawe igicibwa ninde ibyo ngibyo ntabwo turiko turabivugaho ubu se njye nkubajije njye nawe umukire ninde njye nakubaza nti ari jyewe nawe umukire ninde umukire ni jyewe reka niko utagira n'igikweto wambara n'ikirenge cyahengamye ni uri kuravuga ngo umukire ni wowe wowe ukize iki reka njye mfite byose ibyo ushaka byose ndakubwira ntivuga icyo ushaka cyose ndafite amafaranga mfite abakobwa mfite amafaranga hari abakobwa hari abahungu hari droge za zindi z'igiciro cyo hejuru atamuntu n'umwe yari atarubanda rugufi nkamwe yakose nkawe na droge naho nazikubwira zize hari za modoka za hama za zindi zakose we nubwo reka nkubwira hari n'igare utunga ku buryo nawe ndakubwiye ubwoko bw'imodoka ushobora gutahura ibyo ndiko ndavuga ose utunga na TV ndanakubwiye se no muri filme uko biba bimeze kugira ngo ushobora base kwimagina ukuntu byaba bimeze koko nabuze n'ukuntu nkuganiriza umbabarire nabuze n'ukuntu nkuganiriza ko sinzi ko nibyo ndiko nakubwira uko urabyumva mu buzima bwawe wari wabona inzahabu kubera ko mvuze diyama cyo ntuzi n'icyo ari cyo mu buzima bwawe wari wabona inzahabu ni ibintu bisa na jone abantu bambara cyangwa bakoresha binini bijya genda byuzuje n'inzu yanjye hejuru n'ibyo biriko ni nk'ubutaka urabyumva ibikombe tunyweramo nibyo birimo birahenze naho nagufata wowe nkakugurisha n'umuryango wawe wose sinzi ko nakuramo nta n'ikiyiko navanamo cyo kurisha ibindi ufite ni biki byose icyo ntafise n'icyo ntashatse kandi icyo ndagishatse wonyine nahita nkibona icyo washaka cyose wakibona cyose nakibona icyo ntafise nicyo ntashatse icyo udashatse ni igiki icyo ntashatse nyine ntakiyumvira ntabwo kibaho kubera ko icyo ndakibonye nkagishaka mpita nkibona ndakibonye nkagikunda mpita ngitora ndakibonye ndakiyumviriye ngasanga gishobora kubaho n'ikidakunda barakinkorera nkakibona nkagitunga urinde se wowe ndajewe reka ndi umwe mu bategetsi kubera ko bazi yuko byose mbifite byose nshobora kubibona reka nkubwire mfise connexion hose aho wibaza naho utibaza izina ryanjye rimpa pasiporo aho nciye hose naho mvuze hose rirubashwe sire kumvika nkubwire no kubona banandungitse iwawe sibyo ni ukora ko bari bazi yuko jewe n'igikoropesho bakimpaye ishobora kugisukura basi kigashobora guhagarara imbere y'umuryango abantu bakagikoresha ariko ko na gose bandungitse iwawe numva c'est vrai bari bantu ntago bari seriye bandungitse iwawe niko utegeka iki muri guverinoma ncamwo gutya nije ni influencer niwe influencer nije ni influencer uwo nkijije arakira uwo nisharapfa ariko ahanini je akazi kanje ko nkora mpagaze mu bintu by'amadroge ibintu by'amadroge bisohoka igihugu niyo mpamvu ubu ngubu uwacu ari we nshaka yuko atogwa namara kuhagarara hazoca haba n'indege prive ku ruhande ihagurukira kuri kijya kwibuga batayisatse kubera ko muri za zande zose basigaye baratubonera cyane niyo mpamvu tugomba kwimura headquarter tugomba kwimura muri bande twebwe abantu nka bose bafise connection mu bintu bya drogue
hanyuma mwamara kwimurira akagenda bite? twamenye ubwo nuko ibiyobyabwenge hajya mwe muvyita ngo ni ibiyobyabwenge nuko droge nyene zigatangura zigasakara isi yose atagize erega niho ikorera muri sasa rero ni nka inyo dufise abantu nyine sinakubwira ngo iki abantu bose kwa hari igihe tujya kuyicisha igafatwa ikagira gute ariko ego kugira turabe ukuntu yotangura gusakara hirya no hino atakibazo ifite ikibazo saha igiye ikibazo saha igiye ikibazo nahira irahaguruka kubera ko ntago yohagera batayirekuye ngo ihaguruke niyo mpamvu tugomba kwimura headquarter tukayishyira nyine kubera iki mugomba kwishyira muri kubera ko ho ntago babimenyereye cyane kandi mu gihe tumaze kugira ahandi ho ego turamaze gucengeramo tukagira ariko usanga n'abandi baramaze no kumenyera indege zivuye mu bindi bihugu bose barazisaka cyane hakuno muzi ko ari akantu katagira icyo kimariye kakana gatonya nyine mutibaza niko gashobora gukora amahano kandi iyo gakoze amahano nta ugakekera ahubwo wa mwana asanzwe asakuza n'ubu bose babirukanga bavuga ngo iyo mu rugo hari imbeba yiba niyo umwana wo mu rugo agiye agakora mu nkono iyo nyiri urugo ataje atangura kwitotomba ngo zori na rugo ataje atangura kwitotomba ngo dore za mbeba zongeye kandi atari zo zabikoze wa mwana akaba ari ikinzi niko bimeze twimukire muri yaba ya mwana abaye wa mwana wo mu rugo mugabo bafite ibihugu bafiteho amaso ariko birimo kugira baze bongere baze bikeka ati do hagomba kuba ari ikiri kuhaba icyo gihe tuzaba twarajabukije ibyo twifuza nka byose bizaba byaragiye bizaba byaragiye he cyarasakaye isi tuzaba twarabigejeje iyo bigomba kugera ibiyobyabwenge bibamarira iki wowe wa mugabo abasendereza abamarira iki ntabamara ubwoba wa mugabo abasendereza natwe dusendereza ababishaka nibyo gusendereza yewe biriya nibyo gusendereza nibyo gusendereza ababifashe mu basendereza iki nyene droge nibasendereza ibaha kuvuga bashize amanga ibakuramwo ubwenge irabarindura bwa busambanyi batinyaga bagatangura kubukora ku mugaragaro we kubwe ntagaba bibona ubwenge nyine buba bwagiye ashobora no gusohoka hanze ku manywa y'ihangu yiyambariye agakarisa akigendera mwe mumubona nimwe mugira gute ariko abagusha barabagusha abakoma induru ngo dore uriya mukobwa yambaye ubusa dore uriya mukobwa yambaye ubusa baba ari benshi ariko muri ako kanya ntabwo uzavuga ati ariko se uwamusura hatabona nyine abacumitana baracumitana bagira gute abicana bagira gute byose yewe nyine droge muyikora muki droge ikora mu bintu byinshi bitandukanye njye ntubimbaze kandi reka nkubwire hari abantu bavuga ngo iyo waba ugiye muri resitora ugakomanda ubugari ntabwo ari ngombwa kumenya uwabucyumbye uwo ari we n'ukuntu bagira wakomanza ubugari gusa kandi waburya ukumva bumeze ni ubugari nyine wasabye kugira ngo ugende umuntu wo hejuru kugira ngo umenye ngo droge bayikora muki ibyo ni byazamaye ibubu hariya hasi kandi barabizi ko bakoze iyi tarikarite yo dushaka baricwa urumva babikora kugira bacungure agatwe kabo kandi bakanabikora kugira bibonere n'amafaranga kugira rero njye menye ngo droge ikorwa mu biti ikorwa mu ibyo ntibimbaze droge tuyihindura muri baze bayikoramo hama tukayihindura mu bintu byinshi cyane rwose turimo turayitransporta iyo igiye muyihindura mu biki dushobora kunyoze nyereka nkubwire niba tuyifashe dushobora kuyishyira mu mazi hama tuyishize mu mazi amazi akagira amazi tukayashonge turafata tukayishyira mu mazi nk'ahari amazi ugiye uri bunywe nta kibazo ukagenda ukajabuka hama rero umaze kugera iyo ugiye ntibumva ko iba yashonze mu mazi tugahita dufata ya mazi tukayashyira muri frizere agakonja akaba ibarafu amaze kuba ibarafu mu nyuma tugahita tuyatereka hanze bigatangura gutemba amazi ajya ukwayo droge ikajya ukwayo tuza dufata amazi tukayungurura tukamena droge tukayanikira igasubira kubifa abayikoresha bakayikoresha cyangwa abashaka bagakoresha ayo mazi nyine ndetse niba dushobora gutandukanya amazi n'ifu byarenganye rubanda rutabibonye ahubwo se wumva twebwe ubwacu tutari imana muri imana twebwe ubwacu turi imana
umva se ubwacu tutari n'inyamba dushobora gutandukanya amazi n'ibindi gusepara ibintu nk'uko shobuja bikora umva ubwacu tutari natwe turi imana turica tugakiza uwo duhaye kubaho abaho kandi uwo twisha agapfa. abantu mubica mute? abantu tubica gute? sinzi icyo ushatse kuvuga. hari abo twica tukarasa bagapfa bikarangira, hari abo ducira imanza hari abo tugira tudendereza bakajya muri prison bakazapfirayo bikarangira. erega n'uwafashe droge ikamugira neza ubuzima bwe buba bwarangiye. ubu buzima bwarangiye, nta mutwe muzima bakigira, agenda ari umupfu. sinzi icyo ushaka kumenya ukuntu twica, ushaka kumenya uko ariko ibindi mwicisha ni ibiki? ibindi twicisha niyo droge tuyicisha ugutandukanye. hari abayiteramo inshinge, hari ababyinukiriza mu mazuru bikica ubwonko, hari abagira gute gutandukanye. yewe simbizi ibyo ushatse ikibazo ushatse kubaza aho ngaho. mwica abantu bameze bate? bose bose, abantu bose. erega nawe nitukubwira by'ukuri n'inyamba akagabo ndiko ndabona ikibazo mfite nuko nanze kwemera ko ibyo banyeretse by'ukuri ko wabikoze. kandi n'inyamba by'ukuri ari wabikoze. hari ibintu bibiri. ndaguha offer, ndaguha ntuzenya ushaka dukorane, gerageze nkora uko nshoboye rwose ndaguhindure use n'abandi, ariko sinzi ko nzabishobora kubera ko usa nabi. usa nabi. gerageze kugukora ndabe ko wosa n'abandi, wase naho turakwica. yego. muranyicisha iki? biravana n'ukuntu hari uwo dushobora kwica twakuravya aho uri tukavuga ati akangaka ni kamayibobo, naho twokarasa umurambo tugaterera ku muhanda, nta muntu arakurikirana, nta biwabo bafite b'amafaranga bashobora gukurikirana. ubwo nyine abiwabo baraza barire batore baje kujugunya. kandi babonye hari n'abantu dushobora kukwica bakavuga ati ni mafia yamwishe, ku buryo banatinya n'ukurira kubera ko tunabimenye, banamenye ko twarize, ahubwo bahita bavuga ati ubundi se yahuriye hehe nabo, byagenze gute ikibazo, kubera ko aho twishe dusiga sinyatire, abatuze barabimenya ko ari twe twabikoze, kirazira ntawe utuvangira. musiga sinyatire imeze iti? dufite sinyatire zitandukanye, ntabwo ushobora kuyimenya. umva nkubwire, cyangwa naho dushobora kugutwara mu muhanda imodoka ikagusatura ugapfa bagashingura, cyangwa nawe nkawe reka nkubwire nkaho ngaho uri icyo gihugu urimo dushobora kukubeshyera, dushobora kukuremera dosiye ukaza wumva hejuru ubutegetsi bwo hejuru bwabwo akaba aribwo buza kugutumaho. bakakuremera dosiye y'ukuntu watutse igihugu, ugatuka n'umukuru w'igihugu, ugatuka ibitwarire byose, cyangwa ukuntu ugiye kudendereza umuntu uzenya, aho muri icyo gihe tuba tugufunze mu rwego rwa politiki. cyangwa naho tukagutereza abo hejuru bo ku rwego rw'isengero, yuko uri kuradurumbanya isengero, abantu bigisha iminyuranire ya kiliziya n'ibiki byose, ku buryo bakudegrada yuko nta umukristo wese azongera kumva yavuganywe nawe, bazomukira amasakaramentu bakagira gute, ku buryo no ngaho mu nzu yawe utazoba wemereye kujya mu rusengero na rumwe ngo bakwakire. umupatiri azibeshya akaguha kirisiya unuze cya kintu cyanyu, bazahita bamupenaliza. urusengero winjiyemo niba ari n'uwararutwaye bakuri umudugudu tukaguca kwivomo tukagusaza, ku buryo nka wowe kuri no saba baguciye ukamara iminsi utajya imbere y'uriya mugabo, aho twaba tukwica rubozo, tukwica hahandi. reka nkubwire, nka wowe ntabwo twakwica politiki kuko tukwica politiki ahubwo wahita ugenda ukajya gutanga amatiku hari ujya gukora nka byendi bya kagacuti kawe niba ari ka Polo niba kandi kajya gukora. wowe twagukira amasakaramentu, twagucya ku bantu bose, nabo uhamagaye inomero zabo bagakata abandi bagahunga bati ni ka kagabo, twagenda YouTube tukagufungira amantuzenya yawe yose. aho wapfa nabi. buri muntu wese tuba tumuzi, tumwica uko dushaka. mwica uko mushaka. hanyuma ibyo wavuze wabonye nakoze ni biki? ibyo wakoze se si bya bipapuro maze iminsi muza gutwika mukaducyanganya mugaha imbaraga umwanzi. kuko ndumaze iminsi uza kudutwikira amadokima yewe mukaza mudutera mugatwika mukabomagura mukagira gute. ahubwo se reka nkubaze, ninde yaguhaye ubwo bubasha wewe ko abandi bose ku magetsi bibananira kuhanyura, wowe uhaca bigenze gute?
abarinzi bose ntabwo babona ubu sinzi gushika n'ubu sinabyita reka nkubwire igihe bandungitse ngo ninze narinzi yuko nza kuhasanga ikintu c'ikigabo c'amatatu umubiri wose gifite amahembe umwe bahaye amagarade bagiye bazamura mvuga nti ese ndamuha amamiliyoni angahe cyangwa ndamuha igisata ikihe cyangwa ndagira gute ariko shitse sanga ni wewe ariko nkubwire n'ubu nibaza ko wewe uri nka Getmani cyangwa ukora nk'akandi kantu mu kanya urimo kuntesha umwanya mu kanya shobuja ari buze tuvugane hama nigendere ndamuhe ibyo ashaka cyangwa ndamutware mu nama tuganire birangire sishobora kwemera ko akantu nkawe rwose urumva ushaka ko muvugana iki nyine ndamubaze ivyo vyose reka nkubwire Getmani nkawe ishaka nyine shobuja aje ambwira impamvu arimo kubisambura n'inyamba nawe ashaka ko ku butegetsi avuge ministeri yipfuza tuyimuhe cyangwa avuge igiti yipfuza aho ngaho ubundi birangire ni ibiki nasambuye data bujaraza mu kanya uramubona n'inyamba shobuja ari buza kuza mu kanya kubera gushaka nkomeza mvugana na Getmani shaka kuvugana na shobuja ubwira nuko nawe ntacyo uricyo reka gusuzugura ariko reka nkubwire uzi ko burya ngo imbwa ariko ngo imbwa ya shebuja ngo inka nka shebuja mbere nawe uri kurakuga rwose nyine ngo niko uzi ko shebuja yaguhaye ubwigenge bwinshi ku buryo niyo avuga niyo akora nyine waribagiye n'akazi kawe ushinzwe ku buryo bumva ko nyine ushobora kujya nawe atahari ukajya ku meza ye nyine ukagaramuka ukabesha abashyitsi ngo ndi databuja ariko shebuja rwose ushaka nkumenya riba ariko kubwire uranshimishije iyaba n'abakozi banjye bari bafite ubwenge nk'ubwawe bashobora kubesha abantu bose nk'uko nawe ubesha ni ukuri igihugu twari twaragifashe kera ariko byose wumva uzana ngibyo bikarega agatuza bose hari umuntu ugushaka hanze ninde se ushaka ngo hari umuntu gusa ntibabaze ikimugenza ntibabaze ko ari umwanzi bukaza gusa ngo bose ariko wowe wemeye gutega agatuza ukabesha nyine kugira ngo ari n'ikiba n'inyambara n'ijya no kwica sange nishe utari we mu kibanza cya shobuja ubundi shobuja bakize uri umukozi mwiza pe ahubwo urabizi ubwiye ayo shobuja guhemba nayakubaho ariko inshuro zose wipfuza ubundi ukambera umukozi nahita nguha ko ukantwarira na mbato yanjye kubera ko uranshimishije urashimishije rwose ikibazo ni uko aya mpembe utayabona reka twe turakize ibyo ngibyo ni ibintu baremewe abantu babashonje nkamwe n'ukuntu usamita ngutahura byaremewe abantu babashonje nkamwe nibyo bashikisha abantu babatindi kugira ngo bagire icyizere mu buzima bwabo ibyo ngibyo ntabwo bibaho icyo kintu uvuze ndamaze kucyumva baragenda bakabeshya batindi ngo nukirya ngo uzahita guhaga ngo ntuzongera gusonza ntuzongera kugira gute ariko naraba ngasanga buri munsi hari n'undi kabisa se wabona burakeye ngo ajye kukirya ariko inzara ikaguma ari yayindi nyene ko ufite ubutwari icyo mvuze nawe kivuge reka nkubwire igihe mfite ibintu bikomeye ufite ubutwari icyo mvuze nawe kivuge reka nkubwire shobuja akisubirishijemo ntakivuga ariko se reka nkubaza hano hantu hanyu ko se ndabaza na Getmani ahantu hanyu ko numva hatangiye gushyuha nta nuze mufite ako se ndarakigurira gute cya kindi gihuha kigahuha umuyaga ventilateur sinzi ko kizi icyo ngicyo ndumva hatangiye gushyuha ntacyo mutunga ngo ugicane cyangwa makizimi cyangwa nta n'amashanyarazi mufite ariko se ukuntu usa nakubaza ibya ventilateur uzi n'amashanyarazi uzi n'ukuntu gikora ventilateur zacu ntabwo zihuha kuri mayibobo kandi uri mayibobo ariko uzi ko burya nicishije bugufi birengeje reka ntabwo ubizi kuri kivume urimo gusubira mu ibyo wumva shobuja ariko nakubwire ni ukuri pese nkurakarira mpamagarira shobuja gusa twiganire kubera ko uri umukozi mwiza cyangwa uri muri pratique kugira ngo nyine numara kumenya kuvuga nka shobuja uzahita ahubwo wowe urabizi icyo nkubwiye reka ndakubwira icyo uri cyo nakumenya iyo tuba dutunga amakopi wowe uri kopi ya shobuja kubera ko kopi iyo bayikoze
igenda ivuga ni nka robo cyangwa ni mugabo igomba kwitwara nka shebuja ikaguma isubiramo byandi shebuja igitoza ugira gutya ariko ntabwo ishobora kwiyumvira ubwayo. Wowe rero uri kopi kubera ko n'ibyo ndiko ndakubwira hari aho unyishyura ukanyishyura ibitari byo. Niduhura na shebuja ndamubwira ashobora guhindura gatonya agapure ugashobora ikaba kopi iri updated. Abantu bavuga ngo ni ngo kopi yo muri Chine, ntago urusana ntago uri kopi y'Iburayi, iri kopi yo muri Chine. Ntago yatanze amafaranga ahagije kugira ngo ube kopi ishobora kopi. Hariho kopi originale mugabo ari kopi, sivyo? Uri ya kopi bose sinzi wowe nkikaye na kopi yo ku mudugudu. No kuganira na shobuja akagira icyo abikoze, ariko nakomeza kugutoza pe uzoba kopi nziza. Nakomeza kugutoza uzaba kopi nziza. Ibindi mukora ni biki? Cyo tudakora se ni iki? Nicyo tutashatse? Icyo mutashatse. Ukorera muri gusa? Nope. Dufite connection ku isi yose, tugomba gusa kwimurira headquarter mu isi yose. Muhakora mwitwa bande? Ku isi yose muhakora mwitwa bande? Dufite amazina atandukanye bivanye naho turi. Amazina mukora gukoresha ni ayahe? Biravana. Amazina ntago nyakubwira, ariko nshobora kukubwira aho dufite ama headquarter muri continents zitandukanye. Aho muyafite ni he? Muri Europe dufise headquarter, muri Afrika dufise headquarter, muri Asia dufise headquarter. Muri Afrika mufite headquarter he? Hama muri Asia naho dufiteho headquarter muri yego. Naho ngaho muzifite. Zikora iki? Niho nyine dufite headquarter, niho dufise amabiro. Niho dufite amabiro, ariko headquarter y'ukuri. Hajya wowe urumuromano, urumuroma. Kugira ndabigutahuze navuga ko Iroma yacu. Iroma yacu iri muri niko bimeze rero. Hanyuma imigambi mwari mufite ku isi ni iyihe? Imigambi nyine dufite uretse gutegeka isi, reka nkubwire, sivyo? Nk'ejo bundi kugira amatora. Aho ngaho turiko turaharaba. Ako kajya gahugu nako ni gato ariko ni kari gito. Kariya gahugu ni gato ariko ni kari gito. Ariko mu minsi ishize hoba haciye hafi umwaka, hari akantu k'agatara katsemo. Kandi uko haca iminsi kagenda gakura. Ako gatara turi gushakisha ukuntu tukerimina kugira ngo ibintu byacu bizagende neza. Ibintu byanyu mushaka ko bizagenda neza n'ibiki? Kubera ko n'ejo bundi twaronse message ivuye muri tubwira yuko Denmark yatewe. Hari akantu kagiye waduteye ntabwo ari ikibazo, tuzi gusa ko yatewe. Bagatwika impapuro biro ko babizambagije, ko hariho amadosiye amwamwe batariko barabona, ko hariho n'izindi dokima zagiye ko kode byabaraniye gufungura. None muzakora iki? Turamenya icyo tuzabikora, ko ibyo ngibyo nibyo mu mwaka uza ntabwo bigomba kuduhangayisha ubu. Ariko abiga iyo dosiye yaramaze kutugeraho ku meza. Izo dosiye bazishyikiriza nde? Biravana n'ibyo bihagaze ko, kubera ko reka nkubwire, nk'iyo dosiye twe yatugezeho, kura ko mu by'iyo dosiye ya fexe harimo na ekonomi. Kandi ekonomi yacu nta muntu ugomba kuyikoraho.
ibindi muri gupanga gukora ni biki? Ewe, nta bindi nibyo gusa. Twebwe se turaryama buri kanya tuba dukora. Uno munsi dushobora kubwira ati turi gukora ibi, mu minota 2 ukaza wumva ngo byose twabihinduye turi ko dukora ibindi. Mu bihindura byagenze bite? Iyo habonetse mayibobo nka shobuja ikadutera. Duhita tubihagarika tugashakisha kwanza iki dushakaho, tugashakisha imigambi tukabihindura. Kuko n'inyamba tubonye yuko hari nk'abamenye imigambi yacu, dushobora no kubihindura mu minota 2 ukazuba bivuyeho tukimukira ahandi. Dushobora kwimukika kubera ibintu bibiri. Kimwe dushobora kwimuka kubera ko twabonye umuntu ariko aradutera tudashobora kumutsinda. Icya kabiri aho dushobora kwimuka kuko tubona ko abantu nk'amahirwe tuzahabona kubera ko ako kantu kaba kamenye ko duhari, tugahita twimukira ahandi kadateze kumenya ko duhari. Niko bimeze. None wabateye muri mwabonye muzamutsinda? Si negociation se? Ntabwo twavuga ko tutazomutsinda, we yarimenyekanishije ko ahari. Ni nk'uguhagarara ukavuza ifirimbi ngo niko sha wambonye. Muri icyo gihe uduhita tuzamuka tukajya kubwa tuso umuntu usuhuza n'indi ariko aratwiyereka kandi yazanye n'amatwara nkayo. Tukeneye kumenya kurabanya n'inyambuje ugahagarara ubundi ukarasa hejuru, turamanza kwanza tukavuga ati iyo nkoho arasishije n'iyihe. Ni zimwe muri zimwe dufite bivanye n'inzenya n'ijwi ry'inkoho arashishije, tukaraba izo ngizo zifite bamwe bahinga cyangwa izo ngizo zifite inzego inkoho wakoresheje. Kuko iyo wivuga amazina ukoresha imwe yawe nyene yanyuma utunga, cyangwa imwe second to the last ikurikira yanyuma. This ni ukoresha. Gashi tuvuga ati bivanye n'inyamba avugije ya gatatu, n'inyamba atari yo yiwe yo hejuru, no kuvuga ko iyo yo hejuru ni ya kane. Tugace turaba dutese iyo gatatu iyo yaduce tujya kuri iyo ya kane, ya gatatu yarashishije ntacyo bitubwiye. Tugace turaba twebwe izo dufise izarizo. Niba dusanga we arashishije ya kane, twe tugeze ku ya karindwi, cyo dutuma abandi bo hasi bafite ya kane. Ariko niba arashishije iya karindwi natwe dufite ya karindwi, uwashobora kudukanga kuri ko tuvuga ngo ashobora kuba afite y'umunani. Cyangwa niba arashishije ya gatandatu, dutatuvuga yarashishije ya gatandatu kandi natwe dufite iya karindwi. Ni intambwe imwe gusa akaba atugezeho umva akaba ifite yindwi. Nuvuga ko uwo ngo duhita tumushakisha. Uhita dukora negociation. Iyo yanze negociation bigenda bite? Iyo byase mu mahoro bijya mu migeri. Hari ikindi se? Byanze mu mahoro bijya mu migeri. None yabarashishije yihe? Reka nkubwire. Nejo kubundi ku rugamba. Ntukajye kubwira umuntu ati ngiye mfitiye warashishije. Iyo nindi mbaraga ubumuhaye kirazira. Naho ubu udafite iyo urashisha uramutera ubwoba ukamubwira ati warashishije ya gatatu ngiye mfitiye 14, ahubwo narinje kukubwira ngo ntuze wongere kubera ko ntago turesha. Ntago umubwira rwose ati warashishije yinsumbya kirazira. Ahubwo abumuhaye imbaraga yahita muri icyo gihe na negociation yabirangiye yahita atangura kurasa. Nta muntu ujya ukora iryo kosa nawe ujya ubaza ibindi bibazo. Noneho nibyo watereshaga ubwoba byose ntabyo mugira. Inde kuko intwaro yanyu ni iterabwoba. Reka. Iterabwoba turikoresha ku munota wa nyuma, ariko ibyo nakubwiye byose ndabifite. Kandi reka nkubwire wowe nko nakubwiye uri gato cyane yaho nukoresha. Reka nkubwire iterabwoba niyo ntwaro ya nyuma dutunga. Urabyumva? Iterabwoba niyo intwaro zito zikoresha. Hari intwaro z'ibishyuko, hari intwaro zo kwipfuza, hari intwaro nk'iz'amarangamutima. Izo ngizo zo ntwaro zo hasi nyine dukoresha, sibyo? Ariko intwaro y'iterabwoba tuyisohora ubwa nyuma. Niyo ntwaro yo hejuru tuyisohora ubwa nyuma. Ariko wewe sinzi rero ngo ndagukoresheho intwari wenda nakurabye. Rwose reka nkubwire n'ubwa nyuma kuko wakoresheje iterabwoba. Reka ndakubwije ukuri ntabwo ndimo kugutera ubwoba. Intwaro zagushiranye. Oya. Ekonomi yanyu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. We isonera. Ibiro byanyu byo muri Amerika bitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Uwakagabo wisonera. Ibiro byanyu byo muri Afrika ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ibiro byanyu byo muri Aziya ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Niko. Ibiro byanyu byo mu Burayi ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amadosiye yanyu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo.
ububasha mwari mufite mwabutwitse mu izina rya Yesu Kristo. ntabwo yari kopi. ububasha mwari mufite muri Amerika ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo. ingabo zanyu ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. amasitoke yanyu ibiyobyabwenge ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. ibyo inganda zakoraga ibiyobyabwenge ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. amafaranga mwakoreshaga ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. ibihugu mwari mwarigaruriye ndabibambuye mu izina rya Yesu Kristo. abayobozi mwari mwarigaruriye ndababambuye mu izina rya Yesu Kristo. Niko nibiki usutse mu maso? Usutse ibiki mu maso wa mayibobo? urumva ari ibiki? Batwika. urumva bitwika bite? Nkaside birasa ko ndeba yewe. Amaso yanjye kakagabo karayahumishije niko. Imayibobo nkawe ngize. amaso warebeshaga ndayamennye mu izina rya Yesu Kristo. ururimi wavugishaga ndaruciye mu izina rya Yesu Kristo. amaboko n'amaguru yawe ndayaciye mu izina rya Yesu Kristo. umugongo wawe ndawucagaguye mu izina rya Yesu Kristo. izo wawe ndawuciye mu izina rya Yesu Kristo. roho z'abayobozi wari warafunze ndazifunguye mu izina rya Yesu Kristo. roho z'abakristo wari warafunze ndazifunguye mu izina rya Yesu Kristo. Sekibi Karabe. watsinzwe. Niko. watsinzwe. Niko. Shobuja nindemwa ayiwe datawe. Shobuja ninde? ushaka kumenya? Sinkubwiye ngo ndashaka kumumenya, ndakubwiye gusa ni shobuja ninde. Shobuja ninde? Ayiwe datawe ndapfuye. urashaka kumumenya? Nyine. Sinshaka kumumenya, ndashaka kumubwire gusa. Biratandukanye kumumenya no kandi udashaka kumumenya. Kare. urashaka kumuyoboka? Kugira ngo bitange iki? Kugira ngo bitange iki? kugira ngo uve muri urwo rupfu wapfuye. Ndabwiye ko giye napfuye. ubwo uri muzima? Kugenda se nkagera hariya epfo nkaraba ko mfata. Kugenda se nkagenda ngeze hariya epfo nkaraba ko mfata nkakanogora amaso zisaba dogiteri dufite. Reka nkubwire. N'ubu ngubu reka gusa nange sinye yuko amfunze amaso. Nahita nsanga amaso mashya bayateguye ubu meza bagiye kumbagiraho ugira babinsubize byose irahari. Bwaho ukoze ubusa. Agashaka no kavuga karambabaza. Ayiwe datawe. amasinyo yose mwakoreshaga ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. abadogiteri banyu ndabatwitse mu izina rya Yesu Kristo. abadogiteri banyu bose ndabatwitse mu izina rya Yesu Kristo. abadogiteri banyu ndabatwitse mu izina rya Yesu Kristo. ububasha bw'ikuzimu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. ububasha bw'ikuzimu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. tekinoloji y'ikuzimu yose ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. ingabo za Luciferi ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Luciferi ndamurimbuye mu izina rya Yesu Kristo. umutwe wa Nyabingi ndawuciye mu izina rya Yesu Kristo. umutwe wa Yesu ndawuciye mu izina rya Yesu Kristo. umutwe wa Mayimuna ndawuciye mu izina rya Yesu Kristo. washukishaga abantu byose ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Niko bwira ko kagabo kawe kongere gahuza amaboko twitorokere. Niko birimo kubabaza, bwira ko kagabo kawe kongere gahuza amaboko twigendere. mujya hehe se ko mwafashwe? Kabwire se gahuza amaboko twongere twigendere. ububasha buri muri biriya biganza nibukurimbo. ububasha buri muri biriya biganza niburimburi ibiro byanyu byose. biriya biganza niburimburi kuzimu hose. ububasha buri muri biriya biganza niburimburi ingabo zanyu zose. Sekibi hari icyo kiburana muri Amerika. Ceceka wambwawe ni nk'ibisuba warabimenye gute? Niko warabimenye gute izo ntwaro ukoresha uzivanaye? Intwaro ukoresha uko nagusuzuguye hanze narabye by'imbere. Wabikuye ibyo ngibyo wakoresheje amaso kanjye nuko. uracyansuzugura? Urabizi agasuzuguro kashya. ikosa n'igihe shobuja yaguhaye ububasha utari ukwiriye nka mayibobo nkawe. Akosa abantu bakorana n'umuntu. Ahubwo urabizi ubu mbona impamvu yafashe uruntu rusa nabi nkawe. Nukoze yuko nta n'umuntu ashobora no kugutwara kandi ukusa hanze nakusamo imbere ubugome gusa.
Mitende na twebwe turapfa kugenda tugashuka umuntu dusa neza duseka akabyemera, ariko we nakubwiye n'umwana wasekera yahita arira. N'umuntu kukubona gusa birakwiriye ko ahita ahunga agakata inzira agasubira inyuma. Ukusa mu maso nabwo bugome wifitemo mu mutima. Ubwo wanjye cyawe umenye icyo gapfusha. Uko usa inyuma ni nako umezemo imbere, ufite ubugome bukurenze. Uracyansuzugura? Ako ntabwo ndimo kugusuzugura, ntabwo ndimo kugusuzugura, nabera avugishije ukuri, usa nabi imbere n'inyuma. Ako nibaza ko ubugome ufitemo imbere nabwo bwatumye n'isura yawe imera gutyo. Ufite ubugome, ufite inzika, ufite inzigo, ufite ubwicanyi. Nishende? Urambaza ngo wishende uko ngize ntabwo urimo kumbona. Wamahero uko ngize ntabwo urimo kumbona. Hari icyo kiburana muri Amerika? Bikurabaho iki niba mburana cyangwa ntariko ndaburana? Hari icyo kiburana kuri ibyo ngibyo bikurabaho iki niba ndiko ndaburana cyangwa ntariko ndaburana? Niko uracyaburana? Nari naje muri negociation urazanze, kandi uhisemwo guhagarara mu nzira ushaka gukingira shobuja, sibyo? Ngiye gusubira inyuma nje gutanga message ko mishikirano yansi. Nta bubasha ufite bwo gusubira inyuma. Ubundi turaje tugende. Ububasha bwo gusubira inyuma wari ufite ndabukwambuye mu izina rya Yesu Kristo. Cecekaho ngaho. Turaje tugende tugire amananiza ku baturage. Turaje tugende dushire ibihano birenze ku baturage. Ubundi duhite tugenda tubabwira ibyo twishakiye, bazatubona nk'Imana ije kuturokora, ubundi bazamutora ije kubarokora, ubundi bazatora uwacu. Muri icyo gihe uzababazwa niwe ubishe nabi. Ibi byose unkoreye hano nibo bagiye kubibazwa. Ibi byose ukoze aha ngaha abaturage baho nibo bagiye kubiryozwa, nibo bagiye kubyishyura. Kuko nta n'umwanya nagira guterana amagambo n'akamuntu nkawe. Ariko se kubera ko ishobuja yihishe yase gusohoka we nyine ubwiwe akarungika we? Kubera ko ishobuja atasohotse akarungika we? Ntabwo yasohoka aza kurebana na Mayibobo. Ntabwo databuja arebana na Mayibobo. Ntabwo databuja arebana n'ibicibwa. Nubona ubu ngubu ko yanse gusohoka ngo tugirane imishyikirano, ahubwo kamaka wowe kakigira ibyo bishakiye kususugura ukansukana acide mu maso. Turaje tugende turyoze bari abaturage baho, tubashire hasi tubananize. Ahubwo niwe azaza kudushakisha ngo tugire imishyikirano, tuzamwemerera. Nawe azahita bimbohe mu zindi. Ububasha mwari mufite ku baturage ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibihango mwakoreye ku baturage bo muri Dabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Amasezerano mwabakoresheje ndayasheshe mu izina rya Yesu Kristo. Amasezerano mwabakoresheje ndayasheshe mu izina rya Yesu Kristo. Ibihango mwagiranye n'abayobozi babishenye mu izina rya Yesu Kristo. Amasezerano mwagiranye nabo mugomba gushyira ku butegetsi ndayasheshe mu izina rya Yesu Kristo. Ibihango mwabakoreyeho ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Amasezerano mwagiranye ndayasheshe mu izina rya Yesu Kristo. Iterabwoba mwagomba gushyira ku baturage ndaririmbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ingabo zanyu zagombaga kubatera ubwoba ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ingabo zanyu zagombaga kubatera ubwoba nziciye umutwe mu izina rya Yesu Kristo. Illuminate ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwa Illuminate bwabateraga ubwoba ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwa Illuminate bwabateraga ubwoba ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibikorwa bya Illuminate byabateraga ubwoba ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ingabo zawe zakoraga muri Illuminate ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ingabo zawe zabateraga ubwoba nziciye umutwe mu izina rya Yesu Kristo. Ingabo zawe nziciye amaboko mu izina rya Yesu Kristo. Ingabo zawe nziciye amaguru mu izina rya Yesu Kristo. Ibiraro mwambukiragaho mujya muri ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Ibiraro mwambukiragaho mujya muri ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Yayibambuye mu izina rya Yesu Kristo. Ishyize mu gishura cya Bikira Mariya. Ishyize mu gishura cya Bikira Mariya. Ishyize mu gishura cya Bikira Mariya. Amarira ya Bikira Mariya n'abashwanyaguzi.
amarira ya Bikira Mariya n'abashwanyaguzi, igishura cya Bikira Mariya nikikurimbure, ishoka y'ingabo zo mu ijuru nikwasa umutwe, ishoka y'ingabo zo mu ijuru nikwasa umutwe, impigi z'ingabo zo mu ijuru zihiga ingabo zawe zose zari ziri zizirya amaguru n'amaboko, zizirya umugongo n'ibikanu, zizishwanyaguze zirimbure zizirohe mu nyengamuriro. Ibiraro mwambukiragaho byose ndabiciye mu izina rya Yesu Kristo. Amababa mwagurukishaga mujya muri ndaciye mu izina rya Yesu Kristo. Amaguru mwagendeshaga mujya muri ndaciye mu izina rya Yesu Kristo. Amaboko yanyu yarwanyaga ndaciye mu izina rya Yesu Kristo. Amarozi mwakoreshaga muri twitse mu izina rya Yesu Kristo. Ubupfumu mwakoreshaga ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ubupfumu mwakoreshaga muri ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo. Kwambuye mu izina rya Yesu Kristo. Soka muri Sekibi karani hari icyo kiburana wakigoryi iyo tujondamitse umutwe nuko tuba twatsinzwe. Iyo tugushije umutwe nuko tuba twatsinzwe. uko muba mwatsinzwe. Imigambi yose tuba dufite iba yaturangiranye. Imigambi yose nanjye nkuzanyeho yaturangiranye. Imigambi wari waje uzanye yari iyihe? Yo kuguha amafaranga cyangwa nkurimbure. Wari kundimbuza iki? Ibyo ari byo byose mbonye nshoboye. Ntabwo wari ubizi ko nta kintu na kimwe ushoboye? Siko abandi tubashobora. Shobuja wagutumye muciye umutwe mu izina rya Yesu Kristo. Shobuja wagutumye muciye amaguru mu izina rya Yesu Kristo. Shobuja wagutumye muciye amaboko mu izina rya Yesu Kristo. Shobuja wagutumye musatuye amara mu izina rya Yesu Kristo. Ingabo za shobuja ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibiro shobuja yakoreragamo ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ibiro shobuja yakoreragamo ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ibiro shobuja yakoreragamo ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha mwari mufite muri Afurika ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibiro byanyu muri Afurika ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ibiro byanyu mu Burayi ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ibiro byanyu muri Amerika ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ibiro byanyu muri Aziya ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amadosiye yanyu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Intebe ya shobuja ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Intebe ya shobuja ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Umurizo wa shobuja ndawuciye mu izina rya Yesu Kristo. Umurizo wa shobuja ndawuciye mu izina rya Yesu Kristo. Umutwe wa shobuja ndawujajanze mu izina rya Yesu Kristo. Shobuja yatangishaga amategeko ndaruciye mu izina rya Yesu Kristo. Amategeko mwari mwarazanye ku isi ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Sekibi Karabe uri igicibwa, uri ikivume. Teko sabwira nakwasigaranye gaho kugihere kuva mutwe. Nakwasigaranye aho ngaho kugihere akangafite ntabwo gakomeye bihagije, ntabwo ndi kukuva mu bwonko. Agaki Akadroge. Akadroge. Ya nakufite aho ngaho akagaka ndiko ndakoresha ntabwo gakomeye. Makonga koresha nakameze gati. Sibizi arize ko gakomeye ariko urumva akawo karakaze gashobora kukuvugisha amagambo yose utanagaritse ngaho nyiherayeho. Nako bagatinya gusa urakagurisha ngahe. Urakagurisha ngahe dukeneye kuri utwo ngutwo nawukoresha. Amadroge wakoreshaga ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amadroge yawe ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amadroge washyize mu mibiri y'abantu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Abo wari waricishije amadroge ndabakishije mu izina rya Yesu Kristo. Abo wari waricishije amadroge ndabakishije mu izina rya Yesu Kristo. Amadroge yarari mu bwenge bw'abantu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Inganda mwakoreragamo amadroge ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Inganda zose ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amasitoke yose ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amafaranga yose yavuye mu madroge ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ibimina byanyu ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amashyirahamwe yanyu ndayashenye mu izina rya Yesu Kristo. Nta kibazo gisaka byose genda utwika ariko ume gusa gakenya uzamukoze gatinya gusidira ishaka byose ugenda utwika ugenda utwarira ko ishaka gatinya ndagusindira ibyanjye byose biguhe
gusa gakejya gusa kurako gakuri kurakoresha madukenya yewe bose ibyo ngibyo bituma uvuga mu magambo yose no kuri ndapfuye hasi urapfuye wishwe n'iki mu gutwa karimo kashize mu mubiri akari karimo kashize madukenya yewe madukenya dukenya gusa amamililitiro makenya gusa untereremo hano nta kibazo dukenya gusa inshinge mwateraga abantu ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo inshinge mwateraga abantu ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo inshinge mwateraga abantu ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwanyu bwicaga abantu ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwanyu bwabeshyeraga abantu ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwanyu bwinjiraga muri kiliziya ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo imitego mwategaga kiliziya ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo imitego mwategaga abayobozi ba kiliziya ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo imitego mwategaga abakristo ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo imitego mwategaga abihaye Imana ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo imitego mwategaga abasaseredoti ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo imitego mwategaga mu miryango ya Gisiyo Gatolika ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo imitego mwatega mu miryango remezo ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo imitego mwategaga mu maparuwase ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo imitego mwatega mu madiyoseze ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwanyu bwakuraga abantu muri kiliziya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo bwanyu bwateraga abantu kwigomeka kuri kiliziya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwanyu bwateraga abantu kwigomeka kuri kiliziya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo mwarakuye muri kiliziya negetse mu izina rya Yesu Kristo uko basubira muri kiliziya ndabitegetse mu izina rya Yesu Kristo ndabitegetse mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwanyu bwabuzaga gusubira muri kiliziya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo cyane munyenga muri sekibi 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 Yesu Kristo yagutsinze ububasha bwa data wabwumvise wabwumvise sinzi icyo wakoze mu mazuru yanjye we ububasha bwa data wabwumvise reka ntiwahoze wifuza guhura nawe wamwumvise reka